natwe rero nuko bari yakomeza ateye iyo mipaka bayishyizeho tukayipfa. Ikibazo rero cy'abanye bo barabizi yuko iyo mipaka itariyo, ariko hari conference ko muri kuri ya geopolitique baravuga ati imipaka twashyizeho muri Afrika iriya gisibuti nuko barayemeye, barabizi yuko atariye mu by'ukuri. Igikuru nuko iba gisibuti, igikuru nuko bayemera, baravuga ati barayemeye. Nicyo gituma ubona hari ibibazo by'imipaka muri Afrika, ni niho bisigaye byonyine. Turasuje mwese mudukurikiye reka tubaye ikaze. Uyu munsi twagize amahirwe yo guhura na Dr. Usabagirishya, tukaba tugiye kumwiyambaza kugira ngo tuganire ku birebana n'ibyo abenshi batajya basobanukirwa, cyane cyane uko imipaka yaje muri iki gihe. Hari amakuru ari kuvugwa ko ibihugu biri gufunga imipaka. Ibi byose nibyo tugiye kugaruka rero tumenye amateka y'imipaka, tunarebe n'icyo ivuze ku mibereho ya rubanda ndetse n'ubukungu muri rusange. Dr. Rusa, muraho neza. Turakwakiriye kandi twishimiye kongera guhura namwe. Yego. Ngira ngo ntago dutinda, reka duhite twanzika twihute. Abantu benshi bari kwibaza ibijyanye n'ibiri kuvugwa muri iki gihe, imipaka bari kwibihugu bimwe biri kuyifunga, ibindi bikayifungura. N'amakuru nyine ari kugenda avugwa by'umwihariko, tukaba twifuje kumenya imvo n'imvano cyangwa se amateka nyirizina arebana n'ibyo mipaka. Ese ubundi imipaka yashyizweho n'abandi? Murakoze cyane kuri icyo kibazo cy'imipaka. Ko ngiye muraza ku mure mu byibuke ko kuva kera ndwanya imipaka nk'umunyafurika wese ukunda Afurika ntabwo yaryirwa n'imipaka. Imipaka yaje gutima muri Afurika. Muri disikuru bamaze igihe cy'ubucakara, barangije ubucakara bakoze inama, habaye ikintu cy'organisation ya banki idine muri France. Uko icyo gihe France igihe cy'ubucakara, France n'Ubwongereza ni byari bikomeye, byagize abacakara benshi. Haba umunsi mukuru wo guhagarika ubucakara. Nimba guhagarika ubucakara, Abanyafurika mubyumva ko ari guhagarika ubucakara koko. Icyo gihe bari mu munsi mukuru bishimye. Umuntu witwaga Victor Hugo, ni umufilozofe abantu mwese muzi wanditse Les Misérables, tubwira wavugaga isi yose ikamwumva. Ariko nivuga isi ni isi yabo, nivuga isi wumve yariyo bwari uburayi, petitre na Amerika, bwari uburayi na Amerika. Amerika icyo gihe niyo yari ikivuka, niyo yari bugabi igihugu gikomeye, ariko yari kimaze kubura independence kuko niwe nyine yazamuwe n'ubucakara. Hanyuma mu gihumbi kimwe magana inani mirongo irindwi n'icyenda niho Victor Hugo barangije iyo banki adusoma disikuru ndende, sinzi ko nazayibaha yose, ariko yavuzemo ijambo yarakiriye aho tuva, baramwumvaga cyane. Ati sinzi ko nza kubisobanura neza mu Kinyarwanda, yaravuze ati ale peple, ati mugende, ati Afurika, ati Imana yahaye uburayi Afurika, ati dia ufele l'Afrique à l'Europe, ati muyifate, ati prenele, ati tu, ati Afrika ni kontina idatuwe, ituwe n'ababarbare, tugomba kuhajyana civilisation. Ati kandi niba dushaka yuko uburayi iba nouveau monde, mufate Afurika. Murumva ibyo bita guhagarika ubucakara kwari guhundurira uburyo bafata Abanyafurika. Ubwo rero baje, ndashaka kubwira uko imipaka yaje, baje ko baziye rimwe ari proje, bagomba kutugabana. Kutugabana ni ukuvuga iki? Bashyiramo imipaka. Imipaka yacu ni nk'umuhigo bagabanye. Bene iyo mipaka rero, ubundi umupaka si ubanza, habanza nasiyo. Umupaka ukikora wonyine, niba nasiyo ni ukuvuga iki? Nk'ubu par exemple nasiyo mushobora kuba mutabyumva, nk'ubu mushobora kuba ngo u Rwanda abanyarwanda ni nasiyo. U Rwanda si nasiyo. Yaba nasiyo u Rwanda kugira ngo ube nasiyo, uzaho rwagera hariya hose hari abantu bavuga Ikinyarwanda, si sara nasiyo y'u Rwanda.
noneho ubwo nababwirwana kugira mu byumve neza nuze nasio bariya bo rero aho gye nafashe imbaraga zange zigera ndashyira imipaka sinitayeho ko iyi nasida kwiye ndakata umupaka ariko hari n'abamuvinda imwe muri domemu nasio memo umuco umwe ururimi rumwe imigenzi imwe niba nayita imigenzo simbizi umuco c'est ça je kuko simfite imbaraga zo kurenga nga ndu France ariko nga Portugal yafashe je ndafata aho nemerewe imbaraga zange zigera sinita ko bari abantu nita kuri espace fiti espace fiti urumva uwo mupaka nshyizemo mu byukuri si umupaka nyamupaka ni frontière ligne bitandukanye na frontière critilaire bene uwo mupaka rero uzahora utera ibibazo kubera nuba giye wadukati hano ariko hano hakurya bafite amarasiyo yandi bafite abavandimwe bafite ibi donc ugasanga nuko imipaka yaje muri Afrika. None iyo mipaka rero gena ushyizeho nuriya ushyizeho tugomba kuwucunga kuko hagiye haba nk'ibibazo ugasanga rimwe na rimwe murarwanye asisi no muri Afurika gusa mwese muribuka nka Irani na Iraq byapfaga umupaka nka Uburusiya n'Ubushinwa bwigeze gupfa umupaka igihe cya Frevamu kuko yataga muri detour abakeneye bose natwe rero nuko bariya bakomeza ateri iyo mipaka bayishyizeho tukayipfa ikibazo rero cy'abanye bo barabizi yuko iyo mipaka itariyo ariko hari conference ko muri kuri ya geopolitique baravuga ati imipaka twashyizeho muri Afurika iri ya Gisibuti donc barayemi barabizi yuko atariyo mu byukuri igikuru nuko iba Gisibuti igikuru nuko bayemera baravuga ati barayemeye nta ikundi barayemeye ariko barabizi ko ari mibi kuko ni wawe bayikuyeho ariko iwacu iraguma yego kubera iki kutwara yemeye mu by'ukuri tuba dukwiye no kubaha amahoro ku nitwibwe amakosa nayacu iyo mipaka twayemereye c'est ça le problème nicyo gituma ubona hari ibibazo by'imipaka muri Afurika ni niho bisigaye byonyine hari ikintu uvuze twifuza kubanza gusobanukirwa neza uvuze nation ngo nibanza imipaka ikaza nyuma ndetse uduhe n'urugero rw'u Rwanda aho aba bavuga ikinyarwanda ururimi rumwe n'umuco ariyo yaba ari nation umuntu yatayibaza kuko usanga wenda nk'u Rwanda n'u Burundi bavuga ururimi rwenda gusa ni nasimwe ariko nyine abashyizeho imipaka bo bari babizi iko ibibazo bishobora kuzagenda bivuka ariko ibyo bibazo ntibareba niba kenshi habaye legere civile kuko iyo nasiyo yamaze gucikamo kabiri rimwe na rimwe hashobora no kuba intambara hagati muri iki gihugu kuko iyo mipaka ya mipaka itariyo irafavorize gere civile njyewe ndagenda njye hakurya uriya mupaka niba kuko abantu nyine baduteranye ntere igihugu cyanjye habigere sivire izigere sivire zisigaye iwacu gusa wabuze zarahabaye ariko zarashize nimurahi zarahabaye muri buki intambara ya mbere muri buki intambara ya kabiri n'igere sivire ni intambara yabayeho mbere iri yamaze imyaka 7 yari igere sivire niyo bitaga gere mondiale yatangiye mu gihumbi 1756 ikarangira mu gihumbi 1763 yitwaga gere sivire izo gere zisigaye iwacu iwabo kuko nta mipaka igihari ntabwo zigihari kandi ni intambara ziri wumva ko kubaho byoroshye cyane yego nk'ubu par exemple kuko gere sivire nicyo kintu kibi kibaho niyo ntambara mbi ibaho uwo muha mu Rwanda muri abavandimwe kandi ntugire ngo kuyitsinda biroroshye gere sivire ntuyitsinda ntabwo uyitsinda uyatsinda gute se utsinda mwene wayo kuko kenshi iba ari ideologique
kandi utsindambara ideologique ntabwo bavuga ngo uretsinda n'intwaro witsindisha indi ideologie intwaro icyo zigufasha zituma ushobora kuvuga bakakumva ariko ni wayitsinda intwaro ntuhagarike ntibaze ngo wayitsinde kuko ugomba kwitsinda na ideologie nyine politique na ideologie naho undi intwaro ziragufasha kugira ngo uriya yumve kuko kenshi muba mutumva kimwe kubera ibintu bamushyizemo ideoloji ntibarimwe ukayitsinda noneho rero ideoloji yawe ikayitsinda ariko ubundi biragoye kuvuga ngo watsinze gere civile biragoye hanyuma rero kuri kubyanye n'imipaka ni tukiri kuri nation mu Burayi ho ibihugu biba bitandukanye se wenda nk'uko waduhaye urugero uhuga uti ubundi hagomba kubanza nation imipaka ikazi kurikiraho tuvuge nko mu Burayi bivuga nk'ubudage ufaransa cyangwa se n'ubwongereza bo ibyo barabyujuje nokuvuga ngo imipaka iriyo ibatandukanya kuko bafite imisho itandukanye ndetse n'indimi zitandukanye kuko wabisobanuye none se reka ngurugero rega espace nicyo kintu cya mbere buriya bapaka Napoleon yigeze kuvuga ngira mu gihe mu 1902 yigeze kuvuga ati ma carte y'igihugu ndakubwira sa politique extérieure ati nyirika carte y'igihugu ati ndakubwira politique yacyo extérieure ari bi carte gusa nibi igihugu kiri Ankara urabyumva yego kidakora ku nyanja politique ya icyo gihugu priorité nous la extérieure. Il y a mes paquets géographiques, ni couleur politiquement. Couleur, je suis obligé de vous soigner, ni vous soigner, ni vous dire à l'aise. Je dis, politiquement, ma priorité, nous convicarons, nous avons tout gagné, tout gagné, mes paquets. Donc, la Bismarck, qui disait, vous gâtez, mon maïre, ma aïe, qui nous qui hindou, qui a gâté ni géographie. C'est vieux. Mu bintu bigize igihugu ikintu gihinduka gakenejoga gusumba ibindi geography induka gute kandi ari imiterere ihinduka gaki induka gake yes nicyo gihinduka gake kuko nyine ihinduka gake urumva rero ako gake se ko kari hehe ko isi ari uko tuyibona oya gake karahinduka none se nk'ubu Sudani iracyari Sudani yacitsemo ibice bibiri ya ni gake ariko ntabwo ari nibinga ibihugu bimera gucyo muri kwisi ni gake nicyo ikintu gihinduka gake kubera yuko kwa kunene nyine nakubwiye amadelimitasiyo bashyize rero bene iyo elema ugomba kuyitondera muri geopolitiki geografi y'igihugu kuko amakonfuri menshi nicyo agenda bapfa nakubwira urugero na Irani na Iraki uriya nicyo bapfaga fonciyeri n'Uburusiya n'Ubushinwa nicyo bapfaga igihe cya Mao Flavor Amour na Flavor Azuri kubera iriya Flavor yataga muri Detroit abakeneye bose n'uyu munsi muri Djibouti hari amabase militaire arindwi ibihugu birindwi byose ni kubera iriya Detroit yego none ari nko mu Burayi ho imipaka iriyo imipaka nta ikiri ariko ikiri ibyo nkubwira na Napoleon avugaga yari ikiriyo ngira ngo murabyuka kuri Bismarck igihe cya Louis cya Napoleon III Bismarck afata yamburu u Fransa ariza serorere bapfaga icyari hari poru hari hafi ariza serorere ni abyumeka ku Fransa plutôt ku Budage igihe cya Bismarck nyuma iriya ntambara ya kabiri yabayeho ya kabiri iriya mwisi ya mbere niho habaye koalisiyo u Fransa bukisubiza ariza serorere cyanya ariza semosere rukabisubiza ariko atari imbaraga zabwo ari imbaraga z'uko bashyize hamwe ku buryo bamaze gutsinda Ubufaransa bwashatse n'Ubudage wabugabane busatu babugabane buveho Burundu ibinzi ni puissance zikanga urumva ibyo bintu barimo kera nibyo turimo uyu munsi ibyo Afurika irimo igihe civile ntizicyabi wabo ariko twe turazifite muri Sudani turazifite agusha muri Somali transfite nyinshi yego hanyuma rero tuve mu Burayi tuze muri Afurika abakolonizateri cyangwa se abakoloni nibo
nibo nkeka kubazanya iby'imipaka kera ku bwa bami na mipaka yabaga muri Afrika ntabwo rinda kubikeka nibyuzi yabaga wigize umva sokuru yaravuye hanakajya sokuru bagiraga passport cyangwa yagiraga indangamuntu ntiyaje gashaka ariko habagaho u Rwanda akabaho n'ibindi bintu ni mentale ni ntabwo ntabwo ari na frontiere ligne yari una poste frontiere yaba frontiere yaba ntawamuza kugenda ntawamuza kwambuka n'icyo ashaka urabyumva biratandukanye yego imipaka ntabyo ukeka yazanywe n'abakonizatire nko bagabanya ibihugu bare bigabagabanya bare tugabanye nko bagabanya umuhigo nicyo imipaka si yacu kandi wibuke neza sinzi nkunda kubibabwira kenshi umupaka ni projet politique wajizo mupaka ni projet politique niyo traduction mupaka muri géopolitique umupaka ni projet politique wawushize ho ni ufite projet politique n'ubwiki n'ubwo ko Afrika politique ifite si yayo ni wajize mupaka ukuvuga ngo umupaka ni umushinga wa politique washyizweho n'uwawuhimbye afite icyagamije yaragamije iki ikintu bari abantu batinya cyambere bazi imbaraga za unite bazi imbaraga z'ubumwe niba kize umupaka hagati yanjye nawe umupaka udahari turavandimwe nazagi wawe ntarinze gusinyisha ipapuro turavandimwe iyo hagiye mu mupaka turabaturanye abaturanye ntabwo ari umwe wagundane ariko abavandimwe barakunda ariko abaturanye singa umwe ngo bakundane rivuze singa umwe dukundane dufite umupaka hagati yacu uyu munsi Korea ya ruguru na Korea y'epfo bifitanye ibibazo kubera iki uriya mupaka si uwabo bawushyizeho urabizi muri 1953 habaye intambara y'imyaka itatu bashyira uriya mupaka bita frontiere de la honte ni umupaka w'isoni w'isoni none se ni isoni nyine kuki bawise umupaka w'isoni none se kubera iki iriya mili de Berlin yari igabanije Ubudage mo kabiri bayiko bayitaga mili de la honte bayisenye bayikuyeho bayikuyeho iki kurasira mupaka hagati ya Korea ebyiri n'uwisoni kubera iki sibo bawushyizeho saba kureba bawushyizeho washyizweho n'Uburusiya n'Amerika n'umupaka ufite 1045 kilometre ufite metro kilometre enye zarajeje uriho abasirikare bagera ku 2025 ibintu nk'ibyo hagati ya peuple imwe y'abavandimwe n'umupaka w'isoni frontiere d'honte ndetse Korea y'epfo na Korea ya ruguru ni igihugu kimwe yego ni igihugu kimwe bagiciyemo muri 1953 ibihugu bibiri kimwe ariko ngo iki kiri ku ruhande rwa Amerika ikindi kiri ku ruhande ntabwo kiri ku ruhande cyafashwe na Amerika ikindi gifite cyagumye muri kiritire yacyo icyo hepfo cyabaye kapitalisti bitandukanye n'icyaruguru icyaruguru cyagumye mu muco wacyo gisa naho ikintu cyatakaje umuco wacyo hariya hepfo babaye nka Oxida nk'abanyamerika ariko uriya waruguru bamushinja kuba ari umudiktateri Korea y'epfo bakavuga ko iteye imbere ifite tekinoloji ihambaye bakora amatelefone yagezweho Samsung Seoul n'umujyi tubona mu binyamakuru umujyi bigaragara ko ufite iterambere rihambaye ariko iyo bari kuvuga Korea y'aruguru bavuga ko nyine ari igihugu kiri mu maboko y'umu nyagitugu witwa Kim Jong Un bakavuga ko nyine abategekana igitugu ubivugaho iki uri umutegetsi w'umunyakuri ya ruguru twumvikana ikintu kimwe abanyakuri ya ruguru wibwira ko ubarusha kubaho neza bazakubwira bazamubwaho ibyo bashaka kubera bariya bantu babagize uko bashaka nyine babavuga uko bashaka
nibamwita dictateur aba icyo nziko abanyekoreye bakunda president wabo nkuko bakundaga Kim Il Sung de nkuko bakunda umwami wabo baba ntabwo babayeho nabi gute kuko adakurizo telefone bafite inganda nyinshi bakora byinshi ni bo ba mbere ku isi bubaka neza babo nabo babatuka barabakoresha yes babakaze ubu ni bo batse Mariupol mu Burusiya ni bo ba mbere muri construction kiriya gihugu bafite ntushobora kuvuga ngo ntutembere ukora amamisire nk'ayi ibishoboka bafite inganda zabo babayeho neza ariko ibyo nta nubwo biba bikwiye kureba nicyo kibazo turiko turazira nuko bariya abantu bashaka kukubwira ukubaho kureya rwose ntiyabayeho bariya abantu batarayifata bariya bakora Samsung ibyo ni ibintu bisanzwe ba deplashije inganda bajyana hariya kubishakiraga mindi bihendutse ziranganda z'Abanyamerika n'iz'Abajapone izo za Samsung zose ariko se ni padi kubabayeho neza gusumba barwo ariko babayeho nabi bose kubera babateranya nyine nonese niba babaje bati hari amabaze militeri y'abanya hari abasirikare bangahe b'Abanyamerika barenga 25 byana nantangaje ahubwo ngo banabishyura sinari mbizi bishyura Amerika kubera abo basirikare sekirite yabo hanyuma uwo mupaka umva ndakurinda mwene wanyu sibyo ndakurinda mwene wanyu murashyamiranye buri gihe kubera jyewe ni nyine nabaciyemo kabiri ubwo noneho urumva cya kibazo bambazaga icyo nagusobanuriraga yuko iyo hagiye mu mupaka ntitukira abavandimwe twaba abaturanyi kugirana konfuri n'ibisanzwe ariko abavandimwe iyo bageze konfuri barayikemurira bo nyine ntabwo bahamagara abanyamahanga ariko niba hari umupaka tutishyiriyemo nitujyana konfuri ntitwikemura twenyine haraza abanyamahanga niba haza abanyamahanga bareba aho bafite interineti ntabwo bareba relasiyo mufitanye no barakudirisa ahubwo mwangane mwicane banagufashe noneho sinzi yuko ubizi bariya abantu intambara barayihindura objective zayo barazirengagiza bakakwereka ko iyo ntambara bayigize kubera ineza yabo nawe ukabyumva ukabyemera ukanabakunda cyane kandi objective iriya ntambara zabo bazi guhishe objective ni ekonomike sibyo ni influence ni na security yewe niba nshyize intambara iwawe mfitiye influence uramfata nk'umubyeyi wawe economy iyo ntambara ntabwo nyiguha gratuite ndakugurisha n'imbundura amafaranga ndagusaba n'ibindi kubera security yanjye nagubwiye ko nakuriya yishyura security y'Abanyamerika ariko wowe urumva yuko ari iyi ntambara ubayeho kubera iyo ntambara mbayeho kubera wowe mbayeho kubera imbaraga zawe ndagufata nk'iki nk'umuntu nyine nk'umuprotecteur c'est ça n'ibyibazo turimo muri Afurika hanyuma rero imipaka bakunze atere bayizanye bagabagana ibihugu bya Afurika bamwe bafata ibi abandi bafata ibi ariko umuntu yakwibaza ati nyuma yuko bayigabanye birumvikana nyine ko hari ibihugu bimwe byabigendeyemo bavuga ko u Rwanda rwari igihugu kinini baca imipaka bice bimwe na bimwe bigasigara kuri Uganda ibindi bigasigara kuri Congo ariko naho ndegeze mbona ko hari igice cyasigaye ku Burundi wagabanyije u Rwanda n'u Burundi kuki yashyizeho umupaka kera kandi uvuga ko abantu bagenda uko bashaka ushaka ukaba wagenda nta ukubajije icyangombwa nta ukubaje passport u Rwanda n'u Burundi kuki barugabanyije kandi bavuga n'ururimi rumwe bo bariya abantu kubanyurwa n'u Burundi nta intereje politike harimo intere politike ni kwa kundi bari bafite principe ya muri charite de l'impérialisme article yabo ya mbere politique de diviser pour mieux régner bangaga ko babumwe gusa nta kindi kuko n'igituma mu gute nta Rwanda bakatse ku Burundi imipaka muri géopolitique barabaga intérêt espace nuko ko u Rwanda n'u Burundi byari ni forme
bifite ni même famille pédologique ni même climat ni même famille géologique donc nta kintu kimwe kirusha ikindi kuburyo bashobora kukirwanira bakifati nka kuriya par exemple nuba Stanley cyanye umuntu wari ufite Congo akabwira umwami w'ububiryi ati ntabwo twasiga masisiri twasiga ikivu nuko donc bituma bafata ubumeka ku kindi gihugu hanyuma ubugande Congo frontiere ari nili umwami kazi ubwongereza abwira Leopold de ati mbabarira ume uburengerazuba bwa nili kubera yabonye province yari ari za Rua za Mahagi yabonye intere runaka noneho Leopold de ati nta kibazo kata nuko bumitseho Arua ku Buganda nyuma azi kumbwira ati mpaye wampaye amajyaruguru y'u Rwanda kuko Ubugande bwari igikaragabo gatoya cyane uyu yashakaga profondeur igihugu strategique uriya mwamikazi w'ubwongereza ashaka profondeur strategique baramuha nuko badukasa ntibareba yuko bariya bantu bari mu majyaruguru y'u Rwanda ari nation imwe bashyiramo frontiere batitaye kuri ibyo usanga dufite abantu tugiye icyo dupfana mu majyaruguru mu majyepfo y'Ubugande nka za Kisoro bavuga bavuguru ikinyarwanda byita igifumbi ni class imwe usanga bose yari yarabanyiginya bose arabega bose arabasinga donc ibyo nibyo batigeze batwita nibyo dukwiye gukusura nta kamwe kuguma mu byo baduhaye ibintu tudashaka ariko kuburiye twarabyemeye tukabigumana ni ikikwereka yuko tutarizo nabihagije birashoboka ko haba hari ubwinyagambo bwo kubera imipaka kubera iki bidashoboka none se kubera iki mwagize mukagira East Africa cyangwa mukagira in Africa barabatanga bakabafasha kubyorganiza kugira ngo babyorganize uko kubashaka ntibibeho bikagira izina iyo uzi ko ufite ikintu ntugisaba bakagufasha pe bakanakwinyira bakanazamo bakakwereka noneho ukumva ni nkaho nta kibazo gihari ukumva nta n'umupaka uhari kandi uhari ukumva ariko wowe mu mutwe wawe mentalement nawe uhari turi muri East Africa nta mupaka kandi umupaka urahari ugomba kwambuka ufite ikintu wasinyishije rega sinzi ye nigeze kujya mu majyaruguru y'u Rwanda hariya za Gatuna ndagiye hariya ca mu cyaro hari mbona ingo zitandukanije na metri 160 urugo rumwe ruraha urundi ruko 130 mu Buganda noneho ndabaza mufite hari amarurasiyo mugirana n'abariya ati bariya ni inshuti zacu ese nk'ubu ujya gute ati kujyayo ndinda gukora ibiro nira gucika tunabo bazinyere kuri jeto mbone kujyayo urumva ahantu hari metri 160 arakora ibirometero 100 kugira ngo anyure ajye guteresha abajeto ntabwo wajya mu Buganda udafite jeto urumva rero nkaho abo baturage ubakuriye mwibyo ngibyo bakwishimye kuryo zaheta traverse atire ajya kuzenguruka nta yu traverse bizaba kiriho traverse iki se haruzi ruhari se no kwigendera nta traverse bizaba kiriho urahinga hakurya wahinga ushaka aho mwitaga hakurya uratekereza ko iyi miryango yaba ari East African Community, African Union n'indi miryango nyine igamije kwihuriza hamwe kw'ibihugu ariyo ya kure mipaka bigakunda byakorwa bite byagenda bite cyakwangana iki ndatekereza ko bitewe n'inyungu z'abanyapolitike bande abanyapolitike b'ibihugu inyungu zabo nizihe kuko urumva nk'imyumvire y'abanyarwanda nkeka ko ushobora kubitandukanye n'iy'abagande nshobora kubitandukanye n'iy'abanyatanzania itandukanye gute uburyo bashyiraho mu mirongo itandukanye gute Amerika n'ibihugu bingahe si 51 ni bamwe
baratandukanye cyane kuri byose ku mico kururimi nuba muri nuba niba muri Floride muri California muri Texas bavuga ikispanyol ni gute abageranya nawo muri Kentucky bavuga icyongereza ni gute abageranya no muri Maryland bavuga igiholandi uretse ko bakuze ko bashoboye icyongereza cy'ururimi rimwe nka kuriya mu Buhinde Buhinde ni 36 bafite indimi zitandukanye cyane ariko bashyizeho politiki ivuga igihinde gusa twibwe turi bamwe nta kibazo abanyafurika turi bamwe nushaka uzatembere mu bihugu byo muri Afurika urebe nugera Casamance muri Senegal uzibaza kuri wanyu bakwakira neza cyane nugera Zambia bakwakira neza cyane nugera aho uzajya hose usanga muri bamwe umwe twebwe biratunanira gute ntabwo byatunanira ni ibintu ni question ni decision politique ukuvuga ngo inyungu za politisi aba politisi inyungu zabo nuko abaturage bayo bagira inyungu niyo nyungu ya mbere ariko noneho iyo bimeze gutya sibo babayoboye bafite aho bayobore nicyo kibazo rero iyo mipaka nicyo kibazo nicyo tuma abana bayirwanaho bariya bantu kuko niho bayoborewe inyungu zabo nitumona bagira amanama yo kuri imipaka yacu yese hakabu bimera n'ubanga ibatemera ko Sudan ikikamo kabiri ntiya gucikamo kabiri bwo bashatse ikikamo kabiri kandi noneho hari ikintu mutajya mwibuka Sudan bashatse kwicamo kabiri mu gihe 1953 abongereza bayomeke ku Buganda kubera icyo bashaka kwemeka ku Buganda ni profonde stratégique aho shakiri ya petrolier ku Buganda ku Buganda yari kuru ni bumva ko batazarekura naho Sudan babona ko bazayipfa n'abandi kuko Sudan stratégique iri barabara ishakaga abantu hose kuva kera uziko abongereza bayirwanye n'abafaransa ibyo ngira narabwigiye cya Fakuda mu gihe 1998 ibyo ngira ngo mwese murabizi kubera ubufungu yari ifite na position yayo iri kuri Mer Rouge n'amabuye yari ifite irumva abongereza bashatse bayishyire ku Bugande kiriya gice kuko hari petrol nyinshi 55% abanyamerika baranga abanyamerika banze kubera iki bagira ngo bari bazayicamo donc baraturwanira uko bashaka sinzi kugeza uyu munsi gituma mutabona ko imipaka ari ikibazo kitari cyacu ariko ingaruka zose zikaza kuri twebwe kandi igituma byanga ni biki kenshi iyo ushaka ku exploit abantu ikintu cya mbere barinda ni ubukiri kikembere barinda ni puissance kuko iyo umuntu abaye puissance n'uki mufite Chine bakoze ko bashoboye kose Chine yigeze kuba ari ya mbere kugira mu gihe 1820 Chine yari ya mbere ku isi muri ekonomi ku isi yari ya mbere abanyaburayi baravuga ati ntibishoboka tugomba gukinisha kiriya gihugu ngira ngo mwiruka mwese igere deropion zabaye ibyiri abongereza bakoronije ubuhinde ubuhinde ni igihugu kinini si kinini cyane ariko ni kinini ntabwo ari gitoya bateramo urumogi noneho bashaka isoko muri Chine baricuze muri Chine Chine iranga bararwana pomegere de l'opium abashinwa barabatsinda buruganizi ya kabiri hazi ibihugu 8 batsinda Chine bamaze kwitsinda bati ntibihagije urumva kuko ntabwo ari igeri civile igeri itari civile urayitsinda barayitsinda babaka Hong Kong babaka Taiwan babaka na Macao ahari amaporo bari bayajira babwira Chine bati rero izi po amafaranga zatuza ntazarenga 5% niyo zatuza Chine barayikinisha bagira imana kubera Chine yagumye ku muco wayo itabaye koronize nkatwe twatakaje umuco barasubira iyo mufite umuco wanyu kugira ubumwe biroroshye ideoloji yanyu iroroshye ntabwo byoshye ugasaba kugusaba utaba umutwe ufite ubukomeye mentalement dore uyu munsi barasubira bariyorganiza ngo twebwe rero icyo nicyo bagomba kureba ariko mu byibuke Aziya igituma itameze nkatwe bagumye ku muco wabo barazamuka niho
icyo bise nouveau pays industrialisé zari zo muri Aziya zibatira n'ubwoba nicyo bashyize imbaraga nyinshi cyane wa Afurika n'iza Amerika kuriya zibatira ubwoba ibihugu birazamuka birazamuka babatira ubwoba babyita amazina y'ibisimba ngo bije kurya amasoko yabo niho wumvise le bébé tigre les cinq bébés tigres Nizihe Malaisie Indonésie Thaïland Vietnam na Philippines les bébés les cinq bébés tigres donc ngo ni ni ingwe ntoya eshanu ingwe ni tigre ni ingwe igisamago tigre ni kindi igisamago ni panthère tigre ni kindi gikaze cyane tigre sizo kubayita mu Kinyarwanda ariko turayibona tigre ni muri ziri ya les cinq bébés tigres bati mwitonde ati Afrika ni mera kuri aturago hanyuma nibyo bise les quatre dragons asiatiques Corée du Sud Taiwan Hong Kong na Singapour les quatre dragons bati dragon nacyo ni gikoko kibi cyane bati dragon ya nibyo bise jaguar nka Mexique na Chili na Colombie na Argentine les quatre jaguar noneho hariya rero bagize amanama mwe mutamenya bati Afrika ntiducike ntimere gutya bari bafite politique ya délocalisation hari bagenaga bimura ziranganda bakajyana ngo kugira ngo medevre yabo ikute iyo kugura menshi niba umuvuriye wo muri Amerika ahemba uvuriye 19 wo muri Korea yepfo barahagarika ati ntimukore delocalisation muri Afrika kandi twe mu medevre yacu yakutamake ariko bazi abanyafrika ukuntu ari abakozi bazi uko bari sobre nayo mafaranga make bayemera ariko bagatera imbere bakabacika rumva nashaka kukubwira ukuntu ugomba kuri kushoboye uwo exploiter ntatera imbere uko ateye imbere aragucika aragucika none docteur ora nkuko ubivuga birumvikana ko ubumwe bari abanyaburayi batinya ko Afrika yaba yagira iyo unification ubwo bumwe ariko ndibaza ntibiramutse bikunze iyo mipaka ikavaho ndetse n'ubwo bumwe bukaba muri Afrika abantu bakwitega ko nabo batera imbere nk'uko turi kuvuga izo za Singapore bazicaho reka nk'urugero hira kuri East Africa nka East Africa ivu ibyaye igihugu kimwe Singapore yakubije icyo tudafite ni iki turi kuri Ocean Atlantic turagera kuri Ocean Atlantic turagera no kuri Ocean Indian ubwo se icyo tuvuze ni icyo twabuze ni iki ubwo Ocean Atlantic ni Congo ikoraho Ocean Indian ni Tanzania ni Congo gusa se ni Congo gusa se na Madagascar hari byinshi Madagascar, muri West ay cruise Atlantic ntabwo ari kongo gusa Brazzaville ikoraho Senegal ikoraho zagira donc golf yose yagi ni ko tuvuze East Africa tuvuze muri East Africa ni kongo ikora kuri Atlantic ntabwo ari kongo gusa ariko na Brazzaville ikoraho ko pointe noire kuri Atlantic okay ubwo ukuvuga ngo hari amahirwe menshi habayeho iyo ifikasiyo ubwo bumwe ko Afrika ishobora gutera imbere ikaba nka biriya byo tubona nabyo byateye imbere mu muvuduko w'ubukungu twabarusha twebwe kubera iki kubera dufite ubutaka badafite dufite klima badafite twe twabarusha twatera imbere cyane ariko se niki tutagerageje icyo twasaba icyo twasaba ibintu ibihugu byacu nta kintu tutaciye dufite experience zose mbi twagize amaparti twagize parti unique ishyaka rimwe twagize amashyaka menshi nta ntambara tutabonye za guerre civile twagize experience yose twagize ba president na quatre vice president twagize ama presidence a double tete sinzi kubyumva Presidence a double tete ntandi zira batari wacu ubwo presidence a double tete ushatse kugira ngo igihugu kitwa president babiri ibyarabaye kuri Kisekedi Antoine Kisekedi na Mobutu
byabaye muri Côte d'Ivoire kuri Bagbo na Ouattara donc twese president sa double tête twagize aba president tukagira na quatre vice president byarabaye muri kumwe cy'abazere ya Silverwa si wonyine noneho nibareke tugerageze ibindi twagize ibyo mwise demokarasi twarabigize sibyo twagize amatora universelle ama suffrage universelle iyo tutagi icyo tutagerageje ni igiki ntacyo byatumari twagize mu ONG ibihumbi n'ibihumbi twagize mu organization ya UN imyaka 75 irashize ntacyo twagezeho nibareke none tugerageze ibindi tugerageze ibi federalisme nka kuriya ku burayi babigoze maze turebe byadutwara iki tubigerageje no kuvuga ngo tubigerageje kuko ibyo bindi twabikimye byose nacyo byatumariye ntawo turi n'uyu munsi ahubwo dutera bigenda dusubira inyuma bigize bila urasanga ni negative tugenda dusubira inyuma standing duvi niveau duvi yacu igenda isubira inyuma abandi izamuka kandi izamurwa natwe c'est ça none tureke tugerageze ibindi twenyine bari abantu batarimo kuko ibyo byose nkubwiye nta na kimwe twakoze icyo cyo gihe uzasanga utembere muri ibyo nkubwiye hose numumitsi urasanga mw'abazungu burugana izibyanyu iriya deja ni ikintu image yumva ko ikugumaza muri dependance ukumva utabaho wenyine ku buryo n'umwirabura yageze ahantu agasanga muzungu yumva ari ikindi kintu cy'igitangaza akumva ari nk'aho bavuganya kumva akumva yagomba kuvugana nawe gusumba uko yavugana n'undi donc ni dominance iba mu mutwe ukabyemera ukumva wowe ntacyo ushoboye iriya ni strategie bakoresha rero ubonye nibareke nimureke tugerageze ibyacu tugerageze ibyo mubwiye tugerageze federalisme tugerageze nk'ibyo bari mu uyu munsi ntibazadukundira tutamfashe icyemezo n'ubu ngubu nk'uko tunabivuga birababaza federalisme ubwo ni nko kuvuga kuri ku burayi kayi ni european kuko twebwe ntugiranye ni european ni african biritirano si bimwe biritirano ariko mazina ariko ntibikora kimwe kuko amwe ni intergouvernemental nini supranational okay docteur reka dusoreze hano nyemerera tusoreze hano rwose ikiganiro cyari cyiza twari gukomeza ariko reka dusoreze hano ndagushimiye cyane kuba uduhaye umwanya wawe wakoze hanyuma kandi n'abari badukurikiye mwese reka tubashimire mukomeze mugire ibihe byiza ariko turabasaba gukora subscribe bagana hasi kugira ngo amakuru n'ibiganiro tubagezaho bijye bibageraho ku gihe hanyuma rero twebwe reka tuyifurize gukomeza kugira ibihe byiza naho ubutaha merci avant.